Banyarwandakazi, nshimishijwe no kubamenyesha ko inzego z'ubutegetsi bw'inzibacyuho yaguye mwari mutegereje dore hashize amezi atanu zigiye gutangira gukora imirimo zishinzwe guhera ejo tariki ya mbere mutarama 94. Ibi bikaba bivuga ko ibyangombwa by'ingenzi byari biteganyijwe byagezweho nk'uko musanzwe mubizi mu ngingo ya 72 y'amasezerano y'amahoro mu byerekeye guhuza ingabo z'impande zombi hateganyijwe ko inzego z'inzibacyuho zizajyaho ari uko umutwe w'abasirikare ba Roni ndetse n'abasirikare ba FPR bazabanza kugera mu Rwanda bakagera I Kigali ubu abasirikare mpuzamahanga ba Roni baje kudufasha kubahiriza umutekano mu Rwanda bageze ino ari benshi kandi baracyakomeza kwiyongera nk'uko tumaze kubivuga ikindi cyangombwa cyari kigenwe n'amasezerano ya Arusha ni umutwe w'abasirikare ba FPR inkotanyi bagombaga kugera I Kigali kugira ngo intumwa za FPR mu butegetsi bw'igihugu zizatunganye imirimo yazo mu mutekano nta nkomyi abo nabo bageze I Kigali tariki ya 28 z'ukwezi kwa 12/93 nongereye mbibutse banyarwandakazi ko abo basirikare bazanywe no kurinda umutekano w'abategetsi babo haba aho bacumbitse haba aho bazakorera kandi bakaba badafite uburenganzira bwo kuva mu kigo cyabo ngo bajye mu baturage nubwo perezida wa Repubulika amategeko amasezerano ya Arusha ateganya ko atagomba guhinduka agomba gukomeza kuba nyakubahwa General Major Habyarimana Venari itegeko nshinga yifashishije arahira ubushize byasimbuwe n'irindi kandi n'indahiro yarahindutse Perezida wa Repubulika namara kurahira azarahiza abadepite mu ndahiro nayo iteganyijwe n'itegeko nitwa ngeze yasani umuyobozi w'ikinyamakuru cya Kangura yakuwa ministre w'intebe ijambo ryanyu mumaze gusoma iyo umuntu yise asesengura gukanya asanga mushoje intambara y'umwaka utaha aba nibaza uko tuzayirwana namwe mudasigaye ati byo mbere yaganaye umuntu akurikiye ibibaye muri iminsi itatu bya politiki cyane kare babiri mu shyaka MDR ahereye ku rwandiko twagira mu ngufu Faustine yanditse asaba ko ishyaka rye rimuha abaministre inama ya komite ya MDR iraterana muhereza abaministre ngo ariko mwebwe mutarimo bityo twagira mu ngufu kumva ko takora guverinema mu mutarimo akaba atakwihanganira kumwa kwicara en chômage bityo akavuga ko iyo guverinema abo bantu bose batagomba kujyamo niba mukunda iki gihugu kuki mutaretse ngo mushakirwe wenda indi mirimo niba ishyaka ryanyu ryari ritabatanze ariko iguverinema igihe byemewe n'amategeko icyo ni ikibazo cya mbere ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cy'umunyamakuru wo muri Kangura atushoje intambara ari mu yandika mu kinyamakuru Kangura ari mu ishyaka MRND cyangwa sirindi ntazi ibyo ari byo byose ntari muri MDR ambwiye ko ari muri CDR umunyamakuru Kangura mu Rwanda shyaka wa CDR arajya kubaza akabariza MDR munyumvire namwe ibyo bintu ati biri muri MDR bizute
uretse gusubiza ibiri mu ishyaka MDR ati ibyo bintu byari bikwiye guhagarika igihugu guverinoma irebera abanyarwanda bose ntirebera ishyaka rinini ibibazo biri mu ishyaka MDR n'ibiri mu ishyaka PR kuko nayo nabonye naryo nabonye uribariza amasezerano yo ku itariki ya 9 y'ukwezi kwa mbere 93 yagennye uko imyanya igomba gusaranganywa mu mashyaka yose ishyaka MDR kuva ku itariki ya 9 y'ukwezi kwa mbere 93 rizi imyanya rifite muri guverinoma rizi imyanya rifite mu nteko ishinga amategeko ntibari maze umwaka wose ukabushize ritarumvikana ukuntu iyo myanya yaryo rigomba kuyitanga hazashira imyaka ingahese igihugu kizaritegereze nishaka peri nuko amashaka amaze umwaka muzima azi ministeri zayo azi umubare w'abadepite yagomba kuba yaragennye rero hakiri kare uko ibintu bigomba kugenda kugira ngo ayo mashyaka hatazagira ishyaka na rimwe rikerereza imirimo y'igihugu haraho rero wibeshya cyane umunyamakuru wa Kangura uti twagira mu ngo yasanze utagomba kwicara muri shomaje ndagira ngo nkumenyeshe ko mfite diplome ya lisansi chimiste jewe ntabwo nigiye kuba ministre ndafite diplome yanjye aho nzayijyana hose nzakora twagira mungu ntabwo yigeze ababazwa nuko ntari ministre ngira ngo nari ndiho ntarabawe ntabwo naburaraga sinapfuye kuko nari ministre uwanyaka diplome yanjye akayica ni waba mpemukiye ariko nasubiraho nize nkazana indi niyo nzashakisha akazi yonyine fite ubushobozi ngenderaho numva mfite ingufu zihagije zo gukora imirimo uwo ari we wese yanshinga igihe nyishoboye ndashaka kubabaza ku byo karandiriyejo kuko umunsi ishize hatangajwe itariki atangwa ndetse na gahunda nk'iyo ariko haza kuboneka nanone urwandiko rwavuye muri presidence rubaza premier ministre uburyo iyo gahunda yatanzwe urwego rwa presidence rutabigishijwemo inama nkaba rero nshaka noneho kubaza niba izo nkeke zaba zaravuyeho ikibazo cya kabiri mfite ndashaka kubabaza niba uburyo iyi guverinoma igiye kujyaho budateye nk'impungenge niba inshingano yayo ya mbere ari ukunga abanyarwanda no kugera ku bumwe bwabo igihe rero bavuga bati hari igice kinini kitagiyemo kandi nacyo ni abanyarwanda ndashaka kubabaza niba bitateza ingorane kugira ngo bwa bumwe bugerweho murakoze bahuru wizera umunyamakuru wa radio rwanda muragira muti ibihuhwa biravuga yuko ingabo za FPR zishobora gutera kaduvayo mukavuga muti ndizera ko bidashoboka bakababaza bati ese dukurikije amasezerano ya Arusha Perezida wa Repubulika aramutse atarahiye muti ndizera ko bidashoboka ubuzima ko budashingira ku cyizere kandi gutegeka ko ari uguteganya nizihe garanti zifatika mwaha abanyarwanda muti izo ngabo za FPR cyangwa se n'abandi baba badashimishijwe n'iyo guverinoma yagiyeho ko abanyarwanda bakwizera umutekano mu gihe gitaha murakoze
urabaza uti bihuha ku kaduruvayo ka FPL barakubwira bati hari bihuha ku kaduruvayo gashobora gutezwa na FPL barakubwira bati none president wa Republika tarahira wowe ukagendera ku kizere urumva bizagenda bite nizihe ngingo zifatika waha abanyarwanda kugira ngo bumve ko ushobora koko kuba ibyo babwira ari byo ingingo nshingiraho nizo zo kuba ninde waruzi ko dushobora gushyikirana na FPL kugeza ubwo koko tunemeranwa tuti tugiye no kubana mu ntego ishinga amategeko tugiye no kubana muri guverinoma tugiye guturana ninde warubiza ibyo kubyerekeye rero kurahira kwa perezida wa Republika Perezida wa Repubulika amasezerano y'amahoro niwe wayasinye mu izina ry'abanyarwanda twese ku itariki ya kane y'ukwezi kwa munani 1993 none sinabuzwa n'iki kumugirira icyizere koko ku ibyo yasinye yiyemeje kubikurikiza uko murumva uko nabyenze ni koko agize kuba ari umukuru w'igihugu ntamwubaha agize no kuba na ubwe yarasinye yiyemeza gukurikiza amasezerano akubiye muri iki gitabo ndumva rero nta kundi nta bigenzi uretse kumva nyine ko ari uko bimeze